Iy'ibiti irimo metalike ya Turahirwa ni iyihe? Iriho ibintu by'umweru. Ni inzu yande? Ya Moses. Wa wundi bakubise yambaye. Hano niho bayikubitiye. Bayikubitiye hepfo. Hano nari kubaka se? Avuka hano? Umushomari. Yazanye iby'ubukerarugendo hano. Yaguze ubutaka hano. Mbese niko kwa kundi wanyura iwanje ukavuga uti kanangira ute nubake. Hano ari kubaka hoteli se? Yaguze ubutaka hano. Mbese niko kwa kundi waza ukanyumva mu buzima bwawe. Ukavuga uti kana uriya muhungu kanamutera inkunga. Akwigira ute? Mbashire ubushoromari. Hano ari kuhashyira ibikorwa bye by'ubukerarugendo. Ubutaka ni ubwande se? Ni ubwande. Ni ubw'inzu. Nyirayo yaramwishyuye se? Yaramwishyuye kera. Hano abaturage batubwiye ko hariho Turahirwa Moses, umwe wamenyereye mu bintu bya fashion, ari kubaka ibikorwa by'ubukerarugendo. Ni munsi y'ikirunga aho ashaka gushyira ibikorwa by'ubukerarugendo bitandukanye. Reka turebe ko twabona umuturage ibyo dusobanurira. Turahirwa Moses uramuzi? Vuga cyane. Wari usanzwe umuzi se? Umenya ari kuza hano kubaka inzu. Ari kubaka ibiki hano? Ni inzu. Inzu isanzwe guturamo se? Ibyazakorera mu mbabano y'abazungu. Ari kubaka inzu z'abazungu. Nese musanzwe mumuzi? Namubonye umenya ari kuza kubaka batari kuza kubaka hano. Wabonye ari umuntu umeze ute? Nta kibazo afite. Wabonye ari umusirimu? Hano se niho abaturage bigeze kumukubita bakisha n'imbwa ye? Bamukubitira he? Byagenze bite? Inkuru wayumvise gute? Numvise ngo Moses ngo bamukubise. Bari kumuziza. Wigira isoni reba hano. Ngo bamukubise bari bakomeje gutya ngo babaye kumuziza iki? Imbwa ye. Imbwa ye yakoze iki? Ngo yirutse ku ntama. Nose muzi ko ari umusitari se? Ari icyamamare? Mu biki? Ntabwo muzi mu bijyanye n'imideri, kwambika abantu bakomeye, ni icyamamare. Bavugaga ngo yambikaga abantu bakomeye. Niko babavuga, abandi babivugaga? Imyambaro, bambikaga imyambaro ikomeye. Bakomeye imyambaro. Yego. Bamukubise bamuhoye iki? Bamuhoye imbwa ye. Ongera ijwi. Bamukubise bamuhoye ngo imbwa ye ngo iriye intama. Ayo intama ntabwo yayiriye. Ni ukuzikinisha nange usanga itazikinishaga ntizirye. Hajya hano turi mu muhe murenge? Hano. Mu Gataraga, buriya se ntimushobora kuba mufite ibikorwa by'urugomora? By'urugomo? Mwese urugomo ni bose? None se umuntu w'umushoramari kubazana amafaranga mukamukubita mukamukomeretsa, ubwo ni igikorwa cyiza? Ubwo ni abashinzwe urugomo, siko abashinzwe urugomo ko atari bose. Ntabwo ari bose. Hano ibikorwa by'ubukerarugendo bihagaze bite? Nta kibazo. Abazungu barahanyura bakagenda bakagaruka bakongera bakagenda bakagaruka. Hajya wowe witwa nde? Jewe. Nitwa Nyirasafari Donatira. Donatira ukora iki? Ni umuhinzi. Mama wowe bite? Kukonje? Nuko ntare narya. Nanjye ntabwo nari narya bambi. Turatsinze Moses uramuzi? Wamumenye ryari? Namumenye ari kugera ngaha nanjye wanje ni hariya hirya. Ni muri biriya bice. Gara amazu ubwo nanjye niho ntuye. Yaje se yaje gukora iki? Ubwo rero twabonye yarageze aha ngaha, tubonye ahageze tubona atangiye gukora ibikorwa, abaturage bahati muze mbaha akazi. Ubwo abahakaza abashoboye imbaraga batwara amabuye. Bakagera baha amafaranga. Bari kubaka iriya nzu ye. Ngo ari kubaka ibiki se? Inzu yo kugira ngo bazaje barakiriramo abazungu, niko twabyumvise. Ibintu by'ibikorwa by'ubukerarugendo se kuba bikugera hano mu kubyishimira? Oh, twabyishimira cyane kuko natwe hari icyo byatugezaho bikanadufasha. Ariko kuba mwaramuhohoteye abaturage bakamukubita, ni ibikorwa by'urugomo bisanzwe muri aka gace cyangwa? Oya, ubwo sinzi uko byagenze, urwo rugomo ntaho rwari rusanzwe, ariko ubwo abo baturage mbese ubwo ni ukuvuga ko bamukubise, ubwo nabo urwo rugomo rwari rubasanzwemo, ariko ntari bose. Witwa nde? Ubu ujya gukora iki? Ndi umuhinzi. Oya, ubu ugiye he? Njyewe ndi umuhinzi, ubu mfite inka, ngiye kuyahira utwatsi, kubona ko mfite umufuka. Ugiye kwahira? Ariko ndabona udashabutse. Ntabwo umenyereye abantu? Njyewe none ntamenyera abantu, simbana nabo. Okay, abakubaza cyane nkanjye. Bakubaza bo ntabo. Njyewe ndi umunyamakuru. Za nyamaswa zacyava muri parike zikaza zikabahohotera cyane. Noneho ubu ewe ntizitwe ingagi, noneho ukumva uduti abantu bafite ibiti aha hejuru bose mbese zabirangije buri munsi. Abafite ibiti ni biki? Ibiti by'inturusu, amashamba zikuza zikabivunagura, zirazaga zikabikonka, zirabihekenya. Zirya inturusu, zirenda zigahekenya ibikoba byazo. Ingagi ziracyasohoka cyane n'imbogo. N'imbogo murazibona? Imbogo yo nto wayibona kubera zo ziza nijoro, ariko ingagi zo zirazaga nk'ubu ku manywa, abaturage tukirirwa tuzishungeye, abashumba babo b'abagaradi akaba aribo banazisubiza mu ishyamba. Mubona se hakorwa iki kugira ngo izo ngagi ziko zikabonera ibiti n'izindi nyamaswa zigume muri parike ntizikomeze kuza hanze? Umva kereka nyine nk'ubuyobozi bukoze ubushakashatsi, ahari nje mbonaga ikintu cyabishobora ari nk'abazitiza za senyenge, none ko twazitije amabuye si none zikaba zinaza zikayaritura. Nk'ubu haba hari uruzitiro rumeze nk'uko aya mabuye ameze. Yego. Rero ziraza zikana, sinzi ukuntu zibigenzaga, tukubaka zikaza zikabitura, ariko basizemo za senyenge hari zo zabikomera. Okay, witwa nde? Nduwayezu Constance. Ufite abana bangahe? Abana barindwi.